nubwo munyana yarababaye ijwi ritangiye kuzura gahinda yakomeje inkuru yiwagira ati urupfu nicyo kintu cyonyine kiringaniza abantu nubwo babaho mu buzima butandukanye bakavuka mu bihe bitandukanye uwuri we wese umunsi uragera inkuru igakwira hose ivuga ko utazongera kubona izuba ukundi nta gihe cyo gukosora amakosa ubugifite yewe ntubugishoboye no kongera amakosa kuyo wakoze niba warakoze iby'ubutwari usigara wibukwa bakajya bakwiragiza ngo bayobore nabo bazaba intwari waba warabaye ikigwaro ugahinduka ikivume abagukomokaho bakabaho mu bandi bafite isoni bagahorwa ibyaha batakoze ariko kuko amaraso ari uruhererekane rw'ibihe tuba tugomba guhora twiteguye kuzashyira imitwaro yabo dukomokaho ku bitugu byacu nari ndi gusaba ibisekuru nkomeje kandi ninginga ngo bimbe hafi uyu mwana w'umukobwa goma ari muzima nafatanije na mukuru we tumukuramo umwambi ariko kubw'amahirwe bari bamumashije ku rutugu ntabwo hari ku mutima ngo hito hagarara umwana mukuru yabaye mukuru koko araceceka ntiyongera kurira ahubwo ndamufasha tuvura murumuna we tumujyana kure cyane y'urupfu ibyo byose twabikoreye mu gashyamba twihishe munsi y'umukingo hamwe naho imirambo bayijugunyaga ubwoba no gutakaza icyizere ni bya buri mu mutima wanjye ariko nagombaga gukomeza nkabera abana urugero rwiza umukuru yarambajije ati se turava hano munsi y'umukingo ryari ngo tujye gushaka amazi imihoro n'amacumu byari bikiri byinshi njumvira kure nuko ndamubwira nti reka karumuna kawe kabanze gatuze ubundi dukomeza urugendo umukuru ati ndaza kugenda muhetse mufata mu kiganza maze ndamubwira nti hoya ninjira muheka ahubwo wowe utubera amaso umukuru yarampobe yatsa nkunshimiye ntiyaraza amashinwe mfite ku mutima wanjye kuko abana bombi bambereye inshuti nziza umuto yabaye bucura koko ntiyari yitaye ku majye turimo ariko sinamurenganya mu ijwi rye ry'uyu agyuzuye agahinda yarongeye ati njyewe ndashonje inzara igiye kunyica umukuru yaramwegereye aho yararyamye aramuhumuriza aramubwira ati mwana wa mama natwe turashonje ndetse dufite inyota ndabizi uru rugendo ruragoye ariko njye nawe na munyana turarurangiza uburibwe bwose urabufite umenye ko butari kukurya wenyine turabusangiye rero ihangane ntuti icyizere umuto yari ari kurira umukuru amuhanagura amarira ku maso umuto ahita avuga ati se mama aracyariho umukuru yikije imitima afata murumuna we mu kiganza aramukomeza ati ntabwo imana n'ibisekuru byakwemeza ko tuba imfubyi aho nari nicaye numva ikiganiro cy'abavandimwe amarira yanzenze mu maso agahinda karanyica nifuza ko nagira umuvandimwe nk'uwo undema agatima no mu bihe bigoye ntekereje kuri nikuru mukuru wanjye nibaza impamvu ntategereje kuvuka ngo mvukire ahandi ngire mukuru wanjye unyitaho gakuru yahojeje murumuna w'igihe kidatinze murumuna wacika intege agatotsi karamwiba nuko umukuru agaruka kunyicara iruhande gakuru yasanze intoki zanjye ziri gutitira ibibazo bya kamena mutwe byari byinshi mu bwonko bwanjye nuko amfata intoki arazikomeza arambaza ati kuki utitira intoki wabaye iki sinari kumubwira ko nihebye nikije imitima ndamubaza nti murumuna wawe ameze ati nuko aransubiza ati imiti twamuhaye niyo imuciye intege mu gahe gatoya arongera akanguke nabajije gakuru niba mu biri byose twicayemo mu biti byose nta giti kiribwa kirimo arampakanira agira ati ibiti biribwa ntabwo bikunda kuba mu ishyamba namubajije niba nta byatsi abona byavamo imboga nabwo arampakanira ambwira ko imboga zihingwa bigoye ko zaba mu ishyamba naramubwiye ko ibintu byose biribwa n'inyamaswa zishobora kuribwa n'abantu gakuru ntiyari ari kubyumva namusobanuriye mubwira ko uburozi bwica abantu ari nabwo burozi bwica inyamaswa namusabye kujya kwahira nkasigara ndi hafi ya murumuna we aho kwicwa n'inzara yakwicwa n'uburozi
Gakuru yarabyemeye nuko aragenda nanjye nsigaraho ndinze murumuna we kugira ngo nakanguka atisanga ari wenyine. Akavaho ajya kudushakisha nuko tukaburana kandi ari bo muryango wonyine nari nsigaranye undi hafi. Ubwo nari nicaye nibwo nasubije agatima impembero. Nongera gutekereza kubi wacu ntangira kwibaza niba bene mama bucurana nikuza ari amahoro cyangwa niba mama igitero bari bamugabyeho kitaramuhitanye. Numvise ukuntu imiborogo yakwiriye hose ndetse baryama basubiranyemo nk'aho atari umuryango umwe. Bintera kwibaza ku miterere y'abagabo ukuntu buri gihe baba bashaka impinduka. Nubwo byaba bibasaba kumena amaraso bakabikora ariko icyo baharanira bakakibona. Nkiraho amaso yanjye yarari kungambanira. Gakuru yaje akigatiye ibyatsi avugira kure ati munyana we mwene mamari. Namusubije ko ari aho yamusize. Gakuru anyegera akomeje ati ntawe ndi kubona. Naratunguwe nta muntu nari numvisha aho ngaho. Gakuru yagize ubwoba nubwo atari kubundusha nibaza uko byagenze biranyobera. Gakuru ambwirana umujinya mwinshi ati uri indangazi. Ni gute nari kurangara kandi ntabona? Gusa yari afite ukuri ubundi kuki ntamwicaye iruhande ngo mufate akaboko. Nihagira icyiza wenda mvuze induru imirwano ye yari igikomeje. Gakuru arantonganya nuko ndakabakaba mufata akaboko ndarahira nti ndahiye kubisekuru byacu nivuma ntabwo nzi uko byagenze. Gakuru yatangiye kurira ariko arihamagara izina rya mwene nyina. Ashakishiriza ahantu hose ariko aramubura. Njye nari mpagaze meze nk'igiti ndi kwibaza impamvu ntawe unyegereye ubona amahoro. Gakuru yazengurutse ishyamba ahamagara ntabwo yari yitaye ku bari kurwana. Yarashaka mwene nyina nanjye nagendaga nkurikiye ijwi aho riri guhamagara ndetse nkamufasha guhamagara ariko turaheba. Gakuru yagarutse kundeba yihebye yanyanze. Ntabwo yarashaka no kumvugisha yicaye aho ararira nanjye mwicara iruhande. Numva nshaka kumukoraho ngo wenda muhumurize ariko umutima ukanga. Ahubwo kancira urubanza ko nta kintu maze mu bantu uretse kubatera ibyago. Natangiye kumva ntagishaka kuba hafi y'abantu kuko abanyegereye bose nta kindi mbaha uretse amarira. Gakuru yamaze umwanya munini arira agahinda ari kenshi. Ntacyo mfite nakora ngo muhoze cyangwa ngo muhumurize. Amarira amaze kumushira mu ruhanga nta kindi yari afite uretse uburakari. Narateruye nti gakuru we humura mwene nyoko turaza kumubona mfite icyizere. Yansubije nyamaganira kure ati ndaza kumwishakira n'ubundi wowe nta kintu wamfasha uretse kumbera umuruho. Nababaye buke kuko ibyo nari mbimenyereye kandi yari afite ukuri. Niwe wari amaso yanjye. Nashatse kumwinginga ngo ntansige njyenyine. Nibuka ko ari umwana mutari njye ugomba kumuba hafi. Gakuru yafashe ibyatsi byose yari yarahiye arabipfumbatisha. Arambwira ati nawe urashonje irya njyewe ndagiye. Namubajije iyo agenda mubuza ngo nabaretse ijoro rize imirwano ituze ubundi abone kugenda. Yaransubije anambaza ati ni iki wowe uzi ku ijoro cyangwa amanywa? Kandi koko nta kindi nabonaga uretse umwijima. Yarakomeje arambwira ati ngiye gushaka mwene mama niyo waba umurambo ngomba kuwubona. Yari afite agahinda ariko nanjye sinari norohewe. Umutima wendaga gusandara kubera intimba yo kutagira umumaro. Namusabye kunyegera gakura arabikora. Nuko ndamuhobera ndikurira ndikwitsa imitima nawe ari uko. Numvaga adashaka kunsiga ariko byari ngombwa ngo agende. Ndeke kumubera umutwara ashakishe mwene nyina wenda Imana n'ibisekuru byacu nibi bishaka nzongera mbonane nabo uko ari babiri. Gakuru yaransezeye yaragenda nsigara ndira. Ibyatsi yari yahiye nabiriye ndi kubitama amarira ari nako urugamba narwo rukomeza. Buri kintu cyose naragihombaga ndetse n'ibiri hafi gucamo nabyo bikancika. Nibutse ntwari, nibuka bucura, nibuka cyizere, none n'abana nabo baragiye.
kuki nabazanye mu buzima bwanjye nzi ko ntashobora kubarinda. Nasanze nta mpamvu mfite yatuma nemerera umutima wanjye kugira abo nkunda, kuko uretse umuruho nta kindi mba mbashyiriye. Guhura n'umuntu bizana ubuzima nk'uko no gutandukana nawe bizana ubundi buzima. No kuvuka bitangiza ubuzima ariko n'urupfu si iherezo ry'ubuzima, bizana ubundi buzima nubwo tutabusobanukiwe. Ariko gukomeza kubaho nibyo tugomba guharanira, kabone nubwo ibitubuza gukomeza urugendo byaba ari byinshi. Dore ko biza tutabiteguye aba ari igeno ry'ibihe. Nari nihebye akazuba katangiye kurenga. Nagumye nicaye ho gakuru yansize, numva ibirenge biza binsatira. Nashatse kubaza uwo ari we ndabyihorera, kuko numvaga nshaka kwipfira nkaruhuka ibibazo bya kamena mutwe byo muri iyi si itagira impuhwe. Na gatoya numva ijwi rigira riti, amaguru yanjye yashatse kugusiga ariko umutima urabyanga. Nahatirije ubwonko bwanjye nirengagiza ko nkuza ariko umutima urabyanga. Gakuru yaragarutse kundeba n'urwango rwose yaramfitiye, yarabyirengagije, yaraje anyicara iruhande. Nuko mpfumbatisha ibintu arambwira izo ni imbuto irye. Naramushimiye nuko ntangira kurya. Twembi twari dufite agahinda nta n'umwe uri kuvuga. Gakuru yamenye ko nkeneye kumenya uko bimeze arambwira ati, mwene mama nakomeje kumubura ahantu hose. Ahantu hose huzuye imirambo ndetse n'inkomere, abaryama batewe n'abazimu bo mu banzi bacu, abantu bose basaze. Narakabakabye mufata ku rutugu ndamubwira nti, umbabarire kuko sinabashije kurinda mwene nyoko, ibyabaye sinari mbishaka, n'ukuri umbabarire. Gakuru n'ijwi ribabaye yarambwiye ati, wikomeza kunsaba imbabazi kuko mwene mama bikunda kumubaho. Iyo sinziri yararota agahaguruka akaba yagenda, biba bisaba kumuba hafi. Twembi twariruhukije tuguma mu rungabangabo, nta gisubizo cy'ibibazo dufite uretse gutegereza ibihe bikagena ubundi tukakira. Abarwanaga umenya barananiwe kuko amacumu n'imyambi ntibyari bikiri mu kirere. Hasigaye amajwi y'abataka kubera gukomereka ndetse n'abaririra babo bapfuye. Intimba yari iri ku mitima ya benshi, habe kanyandekwe, mama ndetse n'abandi bari bahanganye. Nta kindi basaruye uretse amarira yaciye imikuku ku matama y'abaryama, ndetse isenya inkingi z'ibyishimo zari zifashe imitima y'abaryama. Burya koko intambara irasenya ntiyubaka, kandi umusaruro wayo ni igihombo. Iyaba abantu bari babizi bakwirinda icyatuma habaho guhangana hagati yabo. Ijoro ryazanye agahenga, abantu batangira kunyuranyura mu mirambo bashakisha ababo. Ibishirira biri kwaka byari byahinduye ijoro ry'iwacu amanywa. Nanjye nari mfashe akaboko ka gakuru mukurikiye intambwe imwe ku yindi, ari nako nawe agenda ashakisha areba niba yabona murumuna we. Twarashakishije turaheba, nuko arambwira ati, ntawe mbona umenya bamwiciye kuri. Namuremye agatima amubwira nti, niba utamubona ubwo ni muzima. Amajwi yuzuye intimba n'agahinda niyo yari yasimbuye amajwi y'injereri. Imiborogo yari myinshi, mbese iryo joro ryari ribi cyane. Bwari bwo bwa mbere amatwi yanjye yumvishe imitima yuzuye agahinda k'indengakamere. Akagahinda nk'ako nagashyinguye kure cyane mu mutima wanjye, kugira ngo nzahore nkibuka sinzigere nibagirwa ayo majwi yatakambaga asaba kubaho, kandi ntawe yafitiye impuhwe kubera gupfa. Intebe y'ubuyobozi naterwa intimba cyane, nuko na mama nawe yabigizemo uruhare. Njye na gakuru twakomeje gushakisha turaheba, icyizere gitangira kubura. Gakuru ariyakira arambwira ati, reka tugende buze gucya, turi hafi yo kugera iwacu, ndebe uko mama ameze niba nawe akiriho. Nanjye nari nshaka kumenya niba iwacu bakiriho. Naremeye kuko sinari kuyobora umuyobozi wanjye. Gakuru yafashe igishirira turacyitwaza, agikoresha ari kumurika atagira aho asitara. Twagiye ndi kwinginga ibisekuru ngo bifashe gakuru ataba imfubyi, kuko agahinda nk'ako ntiyari kuzagakira ko kubura umuvandimwe ndetse na nyina icyarimwe.
intimba nk'iyo biragora kuyakira cyane cyane ku bana bato. Abareba murabizi hari amashusho iguma mu mutwe ntuzayibagirwe. Mu gihe twebwe hari ijwi riguma mu mutwe ntituzaryibagirwe. Inshuti nizo zisobanura ubuzima mu gihe abanzi bo basobe ku buzima bwacu. Haba inshuti cyangwa umwanzi bose badufasha gukomeza ubuzima. Niyo ubuzima bwaba bubi cyangwa bwiza ntiwabugenda wenyine. Kuko inkuru y'ubu buzima iragoye mu gihe uri wenyine. Uba wigunze wihebye umutima ugucira urubanza ku makosa yahahise. Gusa ikigora muri ubu buzima ni uko utasubira inyuma ngo ugire icyo ukosora. Gakuru yakomeje kunyobora twerekeza iwabo mu ijoro ry'icuraburindi. Ibihingwa byari biri mu masambu yacu ntibyari bigikeneye imvura, kuko amaraso yari yasimbuye amazi. Tugeze mu nzira nari naniwe numva nshaka kuruhuka. Muhe igihe gakuru we nta kindi yari yitayeho uretse kugera iwabo, akamenya uko umubyeyi we amerewe. Gusa umubiri ni umubiri gakuru nagiye kumva numva arahagaze ati ndananiwe. Nta kindi ndengejeho namusabye ko twakwicara tukaruhuka, ariko ntidusinzire hatagira ikitubaho tukaburana. Gakuru yaranyoboye nuko turicara amfata ikiganza arankomeza. Arambwira ati ntago ndakurekura ikiganza nawe ntakubura. Buriya nubwo waba uri mukuru gute, kubona ufite umuntu kwitayeho birashimisha. Naramubwiye nti wakoze cyane kugaruka kundeba, kuko nari nihebye nibwira ko nsigaye njyenyine. Ntiwakumva ukuntu nishimye kukumva. Yambwiye ko mwene nyina bikunda kumubaho iyo asinziriye akarota, akaba yabyuka akagenda bakamubura. Akambwira ko ikimuhangayikishije ari uko mwene nyina yaburiye mu rugamba ndetse mu ishyamba. Naramufashe ndamubwira nti gakuru wereka kwiheba ibisekuru n'Imana biramurinda, kubera ko ari umwana muto, humura, Imana iri kumwe nawe. Gakuru yarambajije ati se kubera iki utasabye ibisekuru byacu ngo byinginge Imana nawe ubashe kureba? Natekereje igisubizo namusubiza ndakibura, nuko ndamubwira nti naragerageje ariko ibisekuru byacu byari byitaye ku bindi bibazo byo kureba kwanjye, kandi nta wamenya wasanga kuba ntareba ari byo bizandokora, wenda nkaramba muri icyizere. Icyizere ni byo biryo byonyine wagaburira ubugingo bwawe. Ntuzigera usonza kabone naho amapfa yatera. Abagaburiye ubuzima bwabo icyizere bakomeza gusunika iminsi, kabone naho imiryango y'urupfu yaba iri imbere yawe ikinguye, ndetse n'ijwi ry'urupfu riri guhamagara nubwo bakwitaba. Ariko iyo bafite icyizere baba bazi neza ko ntaho bari bujye. Ubuzima burakomeza bugenda naho ibizazane byaba ari byinshi muri uru rugendo. Kwizera ko ejo buzacyana yandi kandi meza nibyo bigumisha umwuka muri twe. Icyizere nicyo kiza n'umucyo mu mutima wuzuye umwijima. Nge na gakuru twakomeje urugendo numvaga nshaka ko bucya, ariko natekereza ko imirwano y'abaryama itarangira nkumva nijoro ryagumaho amahoro akagumaho. Igitondo cyaraje natwe urugendo twari tumaze kurugeza kure, ntangira guhumurirwa impumuro y'iwabo wa gakuru, kuko nari narahamaze igihe ndi kuhavurirwa impumuro yako gace yangumye ku mutima. Mu gihe twari turi kugenda numvaga amajwi y'abasore avugira kure basakuza cyane ko biteguye kurwanya umwanzi, nuko intebe y'ubutegetsi ikagumaho kanyandekwe. Hirya cyane naho hari hari abandi bayobowe na mama ndetse na se wa Cyizere bashaka gukura kanyandekwe ku butegetsi. Ibigona byari byakwiriye mu kirere cy'iwacu bije kurya ku mirambo yari yandagaye mu mirima. Buriya iyo urugamba rutangiye nibwo bamwe bamenya ko amahitamo yabo ari mabi, bamwe bakifuza gusubiza ibihe inyuma bagahindura ibitekerezo. Nuko kujya ku ruhande rurwanira ukuri, ariko ibitambo baba bamaze gutamba bikomeza gusunika imitima yabo gusubira inyuma, biba bitakira amahitamo ahubwo ibitekerezo bigatangira kubereka ko hari uburyo bwo kuzirengera ingaruka, ndetse bakazaba intwari z'ahazaza. Ariko ntumenye ikiminsi yakuzigamiye. Imirwano ye yarakomeje buri wese n'uruhande ashyigikiye, ku buryo n'abavandimwe bahindukaga abanzi, abana bakarwanya base,
umugabo ntiyumvikane n'umugore yakunze, mbese byari biri mu baryama icyo gihe byari amahano. Twageze kwa gakuru twumva hatuje cyane, amatungo yabo ntiyarahari, buri kiremwa cyose cyashakagaho kwihisha. Igihe twari turi kwegera umuryango wabo, gakuru twumvisha ijwi riri mu nzu riri kurira risakuza cyane. Gakuru ati, uwo muntu ninde uri kuririra iwacu? Amatwi yanjye yari yamwumvishe, naramusubije nti, ndi kumva ari mwene nyoko. Gakuru yahise ndikura avuga ati, ntabwo bishoboka, ni gute yagera hano? Numva ibirenge bigenda byiruka yerekeza mu nzu, nanjye nkomeza gukurikira nk'abakaba. Nari ntegereje kumva amajwi y'ibyishimo, ahubwo amatwi yanjye atungurwa no kumva amajwi y'agahinda. Abana bombi barira cyane basakuza bati, mama, mama, mama. Natangiye gutera intambwe ndi kwanga amajwi y'abana yuzuyemo agahinda. Nuko ngeze mu nzu negereye amajwi y'abana neza, abana bari bari kurira. Nta none muri guhoza ntuje cyane, ntibyagenze gute ko muri kurira? Abana bakomeje kurira nk'aho batanyumvishe, ariko ikiniga kivanze n'agahinda byari byazibye umuhogo wabo, ntabwo bari bari kubasha kuvuga. Gakuru ari yanda yanda ati, mama bamwishe, bamusonze icumu ku mutima. Inkuru nk'iyo kuyumva mu matwi yanjye kwari ugushegesha umutima wanjye. Narakabakabye ndabegera nca bugufi, amarira yari yose kuri twe. Abana bari bari kuboroga n'amajwi ntakwibagirwa iteka. Nibutse ukuntu uwo mubyeyi yanyitayeho, ndeba impfubyi asize, nibaza impamvu Imana ituremye izi ko izatubabaza. Abana b'imyaka icumi bakabura umubyeyi, ese ni nde uzabarera? Nkiri kwibaza ibibazo nk'ibyo, umutima wanjye wampaye igisubizo ko ngomba kurera abana nkitura umubyeyi wanyitayeho igihe nari nkeneye umuryango. Nafashe abana ndabiyegereza ndababwira nti, muhumure, ntabwo muri mwenyine. Umuto yarambajije ati, mama nta wundi yagiye, nta wundi muryango dusigaranye. Abana bakomeje kurira, nanjye nkomeza kwibaza impamvu ndi ikivume, kuko aho nageraga hose nahasigaga ibyago. Intambara nayo yari ikomeje hagati y'abaryama. Nifuje kubamenyesha ko bitewe n'ingano y'inkuru dufite, tugiye gutangira kubagezaho inkuru nyinshi icyarimwe. Kuri Channel Imirasire TV harajya hatambukaho inkuru Ibango ry'Ibanga, Urukundo Nyarukundo, Ikiguzi cy'Ikinyoma ndetse n'Ingororano y'Ubwishongozi. Izi nkuru nshya rero ntizigucike, Ikiguzi cy'Ikinyoma ndetse n'Ingororano y'Ubwishongozi. Nkubwira ngusaba ko urimo kumva inkuru, wakanda kuri like, ugatanga n'igitekerezo ku inkuru yumvishe, byagukundira ugakanda no kuri share. Ariko inyuma ya byose, kugira ngo utazagira inkuru n'imwe ubura, ukanda kuri subscribe. Gusa buriya ikihishe inyuma ya byose ni inkunga uba uduteye natwe, rero tubisabye twinginga. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane.